igihe cyo gukora cy'Uwiteka kirageze, kuko bahinduye ubusa amategeko yayo, barabivangavanze barabipirata ngo n'iby'abaswa, barabipinga ngo n'iby'abakene, barabipinga babitesha agaciro, barabipinga babona bamwe muri twe barimo baragira agasura, bati muri bariya bantu harimo isoko, tujye kubegera basesera muri twe rwihishwa, bageze muri twe batangira kutwigisha imico, baratwigisha biratinda ngo mukore ibyaha musenge nta kibazo. Yesu yarabababariye ku musaraba, ngo umuhamagaro ntacyo umaze imbere ya seretifika, none biteye Imana yacu kuzagukora, biteye Imana yacu kuzagukora. Gukizwa nabi bitera umwaku, gukizwa nabi bitera umuruho, gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri. Yemwe bene data muze dukizwe neza, yemwe bene data muze dukizwe neza. Yuda yari umwigishwa nk'abandi, Yesu abonye amuri inyuma, turi ngwino nguha akazi, amuruhago rw'imyiya rw'abigishwa, amugira akoramo ntabure w'abigishwa. Yesu atubuye imigati, Yuda amurira mu mibare, Yesu atubuye amafi, Yuda amurira mu mibare. Barebye kubuvungukira, Yuda amurira mu mibare, akomeza kumurira mu mibare, Yuda arashyekerwa. Yuda arebye Yesu abona n'imari ifite abakiriya, abona abayuda n'abafarisayo barayishaka, bati duhe iyo mari Yuda, bati duhe iyo boro Yuda, twari twarayibuze idupangire. Yuda arebye abona hazavamo ikintu, tekereje amateka ya Yesu asanga bizemera, bibwira ati ejo bundi bamufatiye ku musozi, bagiye kumuta mu manga baca mu myanya y'intoki, ati nzajya mubereka bankubita inoti zishyushye nzikubita umufuka, nibajya kumufata bacike, nibamumbaza bakobe niyabacitse, mureba hemwa ndangare mwe. Apanga uwo mushinga Yuda, afata ya mbere Yuda, agira ngo ibya Yesu bapfa kubitapfuna gutyo gusa, bimuvira mu mwaku wo kwimanika, bimuvira mu mwaku wo kwiyahura. Gukizwa nabi bitera umwaku, gukizwa nabi bitera umuruho, gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri. Yemwe bene data muze dukizwe neza, bajya bababeshya ngo ibibazo n'indwara bikurwaho n'umweko n'imigindi cyuhagiro, abandi bakabaswayika bakabashyushya imitwe, ng'imyaku n'imikoshi n'akarande bikurwaho n'amazi n'amavuta n'imicanga byo muri Isiraheli no ku nyanja itukura. Bakababeshya ng'amazi yawumanuwe na Elisa arawumanura, ng'amazi yo ku nyanja itukura arebaho, amazi yo kw'iriba ry'ikibeho nayo arimo imigisha, bakayavomera mu majerekani ngo nituyagure. Bene abo barababeshya barapfobya imbaraga z'Imana, nimuze mbarangira inzira nyakuri y'ukuri, iva muri Kristo umuyoboro w'ukuri.
ugiye mu gakiza neza kazibukira ikibi byamara kumuryohera akinjiza mu mutwe ndetse n'amaguru akaba muri Yesu neza mwuka wera akicara muri we bene uwo muntu wagumanye na Yesu imivumo bamuvumye ibitutsi bamututse ngo uzatagangara uzahobagira uzarindagira ngo ntacyo uzimarira bakagutuka bakagutokoza bakakuvumira kugahera bagafata ku ibere ry'iburyo ngo imivumo ijyemo sinya bagahena bagahenura bagahagarara mu marembo bagakubita ku magutiya ngo imivumo ijyemo kashe iyo bikugezeho warabanye neza na Yesu baba bakoze iby'ubusa bimera nko kotsa imyungu ndakurahiye ni nko gushingirira amashu ndakurahiye gukizwa nabi ibitera umwaku gukizwa nabi bitera umuruho gukizwa nabi bitera umuze mu mubiri yemwe bene data muze dukizwe ni muze dukizwe neza muze dukizwe ni muze dukizwe neza muze dukizwe ni muze twimwakure nituzongera gutinya ibitamikano bazajya babituroga bituvura inzoka nituzongera gutinya inkotsa nituzongera gutinya abacuraguzi bazajya bacuragura bahinduka abazamu tudahemba muze dukizwe neza muze dukizwe neza